uko naryamanye n'umugabo wanjye mu ijoro rya mbere ry'ubukwe. Umugore ukiri mutoya yatangiye agira ati: "Mwiriweho, nitwa Gaela, mfite imyaka 29, nkaba mfite umwana nabyariye mu rugo, mfite imyaka 15. Ubu hashize ibyumweru bibiri nkoze ubukwe n'umusore twakundanye, gusa si we twabyaranye. Mu ijoro ry'ubukwe nari mfite amatsiko yo kuryamana n'umugabo wanjye, kuko kuva twakundana tumaze imyaka 3, gusa muri iyo myaka 3 nari ntararyamana nawe, ku buryo ku munsi w'ubukwe nta kindi cyari kindi mu mutwe uretse kuvuga uti burira ryari ngo ryamane n'umugabo wanjye. Icyabaye, ubukwe bwarabaye burarangira, turataha. Tugeze mu rugo twaryamye nka saa saba za nijoro bwije cyane, tunaniwe cyane, ariko twese twari dufite ubwuzu ku buryo tutari buryame tutabikoze. Twagiye mu cyumba, arambwira uti: "Shere, ndashaka tubanze tujye koga." Gusa nanone akaba yari yarambwiye ko ari imanzi, nawe afite amatsiko yo kumva uko umugore amera. Gusa njye yari abizi ko nabikoze mfite n'umwana, ariko ise tutagikundana. Icyakurikiyeho yarampobeye cyane, wese arampobera, ubundi arandeba arambwira uti: "Ndagukunda Gaela, iri joro sinari nzi ko rizagera." Uwo mwanya yaransomye, andiye minwe minota 5, nanjye ndamusoma rwose mbyishimiye, numva umubiri wanjye usa nk'utangiye guhinduka. Arakomeza aransoma, icyakurikiyeho yarandekuye, arangije arampindukiza gahoro gahoro. Amaze kumpindukiza mpagarara muteye umugongo, amfungurira imashini y'ikanzu nari nambaye, ahita yimanura gake gake nsigarana ikariso n'isuti. Ubwo nanjye narahindukiye ndamureba, mufungurira karuvati kuko yari acyambaye kositimu, mufungurira ibipesu by'ishati yari yambaye, mukuramo ikote. Maze kumukuramo ikote, mukuramo n'ishati, ubundi mfungura umukandara w'ipantaro nayo nyikuramo, asigarana isengeri na boxa. Ubundi mukuramo n'isengeri, asigarana boxa yonyine. Icyari gisigaye kwari ukwambura twese tugakuramo byose nk'umugore n'umugabo noneho basezeranye. Gusa kuko bwari ubwa mbere nari ngiye kubona ubusore bwe, numvaga mfite ubwoba, mfite isoni, ariko nanone numva mfite amatsiko menshi cyane yo kubona umugabo wanjye. Nuko ndambura amaboko yanjye ntangira kumukuramo boxa, nyitangira kuyimanura ahita mfata ibiganza, arambwira uti: "Buretse Shere, ngo njyewe ndabanza ngukuriremo." Ubundi ndahindukira mutera umugongo, amfungurira agashumi k'isutiye. Amaze gufungura isutiye ayinaga hasi, amanura ikariso gahoro gahoro nayo ayinaga hasi, ubundi ndahindukira. Maze guhindukira yaranyitegereje kuva hasi ku birenge kugeza hejuru ku musatsi, arambwira uti: "Umugore mwiza Gaela." Ndaseka ndamubwira uti: "Urakoze mugabo wanjye." Icyagombaga gukurikiraho kwari ukumwambura boxa, ubundi tukajya koga. Ubusanzwe niyo najyaga kumusura twarasomanaga gusa tugakoranaho, ariko bitagiye kure kuko yari umurokore cyane, umwe wo mu idini, ku buryo yanze ko ryamana nawe muri iriya myaka yose twamaranye, avuga ko azaryamana n'umugore bazaba basezeranye. Icyo gihe nanjye nareba ukuntu anyitayeho, atarara atamvugishije, ari n'umukire afite akazi keza rwose kamuhemba amafaranga menshi ku kwezi, ikindi nkabona n'umusore utuje uvuga makeya kandi uri seriye cyane witonda, navuga uti: "Uyu ntago agomba kunceka, sinzatuma nceka." Nanjye naragenda mukunda kugeza dusezeranye. Gusangira rimwe na rimwe iyo umubiri wandyaga, najyaga kuryamana na wa musore twabyaranye. Nubwo tutari tugikundana, ariko twararyamanaga cyane ko yanabinkoreraga neza cyane rwose. Gusa nari nariyemeje ko igihe cyose nzasezerana n'uyu mugabo wanjye, nazigera nongera kuryamana n'uyu musore twabyaranye na rimwe. Impamvu nabikoraga kwari ukubera umubiri, naho ubundi ntago namukundaga. Reka tugaruke mu cyumba. Icyakurikiyeho nahise nanjye mwambura boxa. Nawe wabonaga ko yatangiye kubishaka, maze kuyimanura gake gake
ngeza ku birenge ariko mfite isoni zo kumureba igitsina cye kuko nari mfite amatsiko pe imyaka yose twamaranye najyaga kumusura gusa ngiye kuko nari narabikoze rumva nagiraga santima bitewe n'uko numvaga mwiyumvamo cyane ariko nagerageza kugira ngo turyamane cyangwa basi twishimane akabyamaganira kure akambwira uti hoya ndagukunda ariko ibi ntibizigera bibaho ubwo rero uwo mwanya mwambura boxa nanjye numvaga nsa nk'ufite isoni ariko ndayimanura maze kuyimanura ibyo nabonye nagize ngo ndi kurota hahandi navugiye mu mutima nkavuga uti niba ari inzozi ndifuza gukanguka nasanze umugabo wanjye afite igitsina giteye ubwoba mu buzima bwanjye nahuye n'abasore benshi pe sinakubeshya ariko niwe muntu nari mbonye mu buzima bwanjye ufite igitsina gito kari kananutse cyane kandi ari kagufi cyane ku buryo uyirebye ubona ntaho yakora pe naramurebye ngerageza kwijijisha nk'aho nta kintu kintunguye mvugutewe mu mutima mvugute wenda ntirahaguruka neza iraza kugira aho ngaho ihaguruke ndijijisha ndamuhobera turongera turasomana ariko numva senyuzwe mu mutima wanjye nsa nk'aho hari ikintu kinkubise nsa nk'aho hari ikintu numva kintushije ahantu kinkuze ku mutima kitanshimishije twagiye koga turogana tumaze koga azana ka esime arampanagura arangije azana amavuta mbese nyine amakeya kandi wabonaga ko ari umugabo uri romantike azana amavuta aratangira aransiga amaze kunsiga nawe arisiga arangije acana radiyo acuranga uturirimbo dutuje turi romantike natwo ubundi amaze kuducuranga ashyiramo akavurime karinganiye ubundi arampobera ambwira ko ankunda nanjye mubwira ko mukunda arangije azimya itara ryari ryatse ry'umweru ryabonaga cyane acana irindi ryaka akabara k'umutuku gakeya kadasakuza ubona gatuje kadafite ikintu na kimwe gatwaye aratangira arambyinisha mu by'ukuri nubwo nari nabonye afite igitsina gitoya ariko nongeye kumva nsa nk'utangiye kugira santima zitangiye kugaruka kubera ukuntu nabonaga nyitayeho kandi nari nkimufitiye amatsiko n'ubundi nubwo nari nabonye afite igitsina gitoya nuko turakomeza turabyina twambaye ubusa twambaye n'utuntu tw'udukamambiri atangira kunkarisa ku mabere ankora ku bibero nanjye mukoraho gake gake arangije aza inyuma yanjye mu mugongo ariko turi kubyina agenda asa nk'unjyana imbere ambyinisha gake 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 anyongorera ambwira akankunda turagenda asa nk'unsunika ku gikuta nanjye ndagenda tugeze ku gikuta mfata ku gikuta ubundi numva anturutse inyuma ayishyiramo dutangira kubikora hashize iminota ibiri ahita anterura anjyana ku buriri arangaramisha amaze kungaramisha ayishyiramo gusa icyabaye yahise arangiza ariko nkubwije ukuri uwo mwanya wose numvaga ari nk'agatoki k'agahera kari kunjyamo nako kananutse cyane icyakurikiyeho yarambajije ngo sheri byari biryoshye nk'umuntu twari tukibonana bwa mbere kandi warumbwiye ko aribwo akibonana n'umukobwa naramubeshye ndamubwira uti cyane pe byari biryoshye ariko nanone ndamubwira uti gusa nari ntararangiza yahise ambwira uti arananiwe cyane mu gitondo arabinkorera ndangize nahise mubwira uti nta kibazo sheri mwereka ko nta kibazo arangije arampfumbata umunota umwe gusa yahise atangira kugona kuko yahise asinzira ahita agwa agacuho uwo mwanya numvise mbabaye numva ngize agahinda ku buryo nabuze n'ibitotsi nasinziriye bwenda gucya mu masaa kumi numvise mfite agahinda no gusinzira biranga ngira impungenge cyane ndavuga uti se koko umugabo wanjye ni uku nguku bizahora bwarakeye abari baje kudusura barataha nsigarana na sheri tuvuye kubaherekeza araza ahita ambwira ngo arankumbuye atangira kunkorakora turi muri salo ariko anjyana mu cyumba turategurana ubundi dukora imibonano ariko mu by'ukuri iminota myinshi yamaraga ni iminota itanu uwo mwanya twakoze amatora abiri
arangije arambaza utese sheri warangije ndamubeshya uti narangije nanze guhita mubwira uti hoya kugira ngo atabona ko ndi umugore utanyurwa byakomeje gutyo kugeza ubu hashize ibyumweru bibiri nta kintu na kimwe kirahinduka gusa ejo hashize naramubwiye uti sheri wagiye ugerageza basi ugatindamo gakeya arambwira uti nk'iminota ingahe se basi wumva nazajya amara naramusubije uti nibura iminota 15 cyangwa 20 uti kariho nazajya mbikunda kurushaho arambwira uti azagerageza arebe ko bikunda arangije arambwira uti kanihangane basi mara iminota 10 twarateguranye turakarisanya gusa ntago gushyukwa byo byari ikibazo cyane kuri we kubera ko nk'umuntu wari ugitangira gukora imibonano niyo yandebaga nambuye gusa yahitaga abishaka ubundi nanjye ndaza mukarisa gakeya ariko nta santima nabaga mfite zo kumukarisa ku gitsina cye kubera ko ntago cyari giteye santima pe ubwo twarateguranye turangije aragerageza turatangira turabikora ariko iminota myinshi yamaze iminota 3 yonyine ahita arangiza amaze kurangiza arambwira uti sheri ntago gutinda nabishobora pe uti ntibyakunda nabigerageje biranga mbabwije ukuri yandishije umubiri ku buryo numvise kwihangana noneho byanze ariko ndamureka ajya mu kazi amaze kujya mu kazi nahise nsubira mu buriri vuba vuba ntangira kwikinisha ngo ndebe ko basi umunabi nari mfite warangira nari maze iminsi numva ntameze neza ibyumweru bibiri byose kuva twabana nta kintu ndumva kingeramo ntararangiza na rimwe kandi buri munsi nyicisha umushyuko naragiye ntangira kwikinisha kurangiza nabyo biranga numva ntago biri gukunda kuko ntago nari nsanzwe mbikora nabyo numva biri kwanga ariko nukuri nagerageje byose bishoboka kandi bamafilimi bari gusambana ngo ndebe ko byamfasha biranga ikintu nakoze natangiye kwimagina wa musore twabyaranye ko ari we twaba turi kumwe niba kukuntu yabikoraga kuko yabikoraga neza pe niba kukuntu yanteguraga niba kukuntu byabaga bimeze yabaga ari hejuru niba kukuntu yabaga yishyiramo ibintu byose bitwara mu buryo nanjye ubwanjye nshaka niba ku buryo yabikoraga nkomeza kumutekereza cyane ari nako nkomeza kwikinisha ndabikomeza neza ngeze aho mbona wagira ngo turi kumwe mu minota itarenze 10 yonyine nari ndangije numva ndaruhutse gusa nyine kuva mu gitondo niriwe mutekerezaho niriwe ntekereza uriya musore twabyaranye nibaza ese nibiguma gutya nzakora iki ese nzakomeza njye nikinisha ariko sinandukane n'umugabo wanjye kuko ndamukunda pe ndamukunda ku buryo ninatandukana nawe nshobora kuzabona undi ariko sinabona undi umeze nkawe ubwo rero kubera kwirirwa mutekereza muri make numvaga ari nkaho ariwe twaryamanye kubera ko naramutekereje niba ukuntu yabaga ameze ukuntu twakoraga imibonano mpita ndangiza bituma nirirwa mutekereza ngeze aho numva ndamukumbuye cyane numva basi namuhamagara nkamusuhuza namuhamagaye ndamusuhuza turaganira maze uburwo bimeze bite ibintu nk'ibyo turaganira gusa mubwira ko mukumbuye arambwira uti nanjye ndagukumbuye kuko yari yashize noneho iminsi tutabonana kubera yuko ndi hafi gukora ubukwe habura nk'ukwezi natangiye kureka kuryamana nawe kugira ngo bigende bimvamo burundu nshakane n'umugabo wanjye tutakiryamana ntangira rero kugenda mwiyima kuko nawe yari abizi ko mfite ubukwe arabyihanganira hanyuma ndamubwira uti ndagukumbuye nkumbuye kukubona niyo twahura nka gusuhuza nawe rero ambwira ukuntu yarankumbuye maze iminsi atekereza ukuntu ngo ndarana n'undi mugabo uri kunyitaho yabivuga nkibuka agahinda mfite mu mutima kuko ntakirongorwa ariko navuga uti nta kundi gusa ukuntu twaganiriye byarangiye tuvuganye ko tuzabona n'ejo ko tuzahura ejo ariko mwibanga tugahura tukaganira ariko ndumva byanga byakunda niduhura tutazabura kuryamana pe gusa nabyo ndumva ari amahano kuko ndumva mfite ubwoba kuko uyu mugabo wanjye ndamukunda pe ndamukunda cyane ariko ikibazo ntagazi kurongora
nta nimbora afite basi ngo mvuge utirikanye ifate ngerageze. Natangiye kwibaza ese ndi buriya niyo mpamvu yari yaranze ko turyamana mbere hose, ese niyo mpamvu yari yaranze kunyereka imboro ye ngo nyibone. Kugeza ubu nabuze ikintu nkora, nahe ndi gutekereza. Hari abashuti banjye bamwe na bamwe bangiriye inama baravuga uti reka ujyuhura n'uyu mugabo mwabyaranye mu ibanga, muryamana kurangirize gahunda, ubundi ugaruke mu rugo ukomeze wubake urugo rwawe nturusenye, mubyara abana, mwagure umuryango wanyu. Bitekerezaho nabyo numva ntabwo ubuzima bwagumaho, ariko nanone kubaho mbana n'umugabo utandongora nabyo nkabona ntibyashoboka. Mungire inama basi nkore iki? Gusa ndumva umubiri umeze nabi, uri kunyishyuza uyu musore twabyaranye, ejo ndumva nzajya kumureba. Gusa nanone mfite ubwoba, nkavuga uti ese ni nihangana basi, simbikore simuca inyuma, nzihangane ntegereze kugeza ryari, ku buryo nimbikora icyo gihe basi bizaba bitaramahana. Mungire inama.